Imyaka irenga 10 irashize guverinoma y'u Rwanda ishizeho gahunda y'ubwisungane mu kwivuza mutuelle de santé mu rwego rwo gufasha abanyarwanda gushobora kwishyurira ikiguzi cy'ubuvuzi bityo kurembera mu rugo bitewe na mikoro make ntibizongere kubaho ukundi. Nubwo bimeze bityo ariko nyuma y'amezi agera kuri 3 umwaka wa mutuelle utangiye hari abaturage batarabona ubwisungane mu kwivuza ahanini bitewe na mikoro make. Mafaranga yabaye menshi basiga batanga amafaranga menshi. Icyo leta yakora ni ugushishoza neza ikareba neza koko amafaranga acibwa abaturage koko ariyo ajyanye n'ubushobozi bwabo. Nyine batabasha kwishyura mituweli iterwa nuko nta bushobozi baba bafite kandi bitewe n'amafaranga ariho ari menshi. Cyo nicyo kibazo cyane. Urifuza ko aya mafaranga yaba angahe? Byibuza icyatanu. Kuri uyu wa kane ubwo umuryango wita ku buzima Global Health Corps n'abafatanyabikorwa bawo baganiraga ku byagezweho muri gahunda ya mutuelle de santé ndetse n'ingorane ifite, umuyobozi w'agateganyo ushinzwe mutuelle de santé muri Minisiteri y'Ubuzima Mukunzi Jean-Louis yavuze ko leta yagerageje korohereza abaturage kwishyura mutuelle de santé ku gihe ibemerera kwishyura make make, ariko kugeza ubu hari abatarabasha kwishyura bityo akaba basaba kwibumbira mu bimina kugira ngo biborohere. Abanyamuryango wacu bafite bagifite ingorane zo kubona imisanzu yabo ku gihe bakwifashisha ibimina kuko bibafasha cyane cyane mu kubona umusanzu w'ubwishingizi mu kwivuza. Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko gahunda y'ibimina bya mutuelle aho yabashije kubahirizwa yatanze umusaruro mwiza mu korohereza abaturage kubona ubwishingizi mu kwivuza ku gihe. Dona Iyamuremye, Televiziyo y'u Rwanda.